Umuhanzikazi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, Aline Gahongayire, yagaragaje urukundo n'ihumure rikomeye agenera uwitwa Ishimwe Vestine mu itsinda rya Vestine na Dorcas. Mu butumwa yanyujije ku rukuta rwa Instagram ku itariki ya 18 Ugushyingo mu mwaka wa 2025, witwa Aline Gahongayire yashyizeho ifoto ya Vestine, ayiherekeresha amagambo yuzuye icyizere ashingiye ku gukomera ku Mana no kwiringira amasezerano yayo. Mu magambo ye yagize ati: "Uzubaka kandi uzabyara." Amagambo akomeye yuje ihumure yageneye Vestine nyuma y'uko umuhanzi yari amaze gutangaza ko atameze neza, ubutumwa bwari bwateye impungenge ku mbuga nkoranyambaga abantu bagiye batandukanye. Witwa Vestine yagaragaje ko afite intimba n'umubabaro uva ku byemezo yigeze gufata ku gushaka umugabo ndetse n'ingaruka mbi yahuriye nazo muri urwo rukundo. Uyu muhanzikazi witwa Aline Gahongayire yarengejeho icyitwa tag ry'itsinda rya Vestine na Dorcas, agaragaza ko yifatanyije na Vestine mu rugendo rw'ukwemera no kwihangana. Ubutumwa bwe bwakiriwe nk'inkunga y'ihumure, bwibutsa ko Imana itajya yibagirwa amasengesho y'abayo. Hanyuma iyi ni Storm TV 560.